ndashaka kukubaza urukundo nirwo rwubaka urugo rugakomeye niyo mpamvu wigije y'abana imashini idakora ugasanga urukundo ni rwinshi ariko imashini ntikora ni igiki gishobora gutuma umugore n'umugabo Ikuvane mu urugo rubaho. Aho amugaye ni mugire ubukene bw'umuryango, munanirwe no gucapana. Mu bure byose. Umuntu ararushye. Ararushye ndarekana ryamye mbese wumva atari uri bugere mu rugo ngo ukarabe gusuryame. Mufasha umwanya wo kuza kuganiraho na wa mufasha wawe kugira ngo mese umenye ngo uryamye mwese muri safe. Ogashimu yumbi. Wajira ibibizu. Ogashima yumbi. Cyubahiro gikure hasi. Muraho neza. Twongeye kuba ikaze kuri Kibabu TV show. Nizere ko mumeze bon. Yeah. Azi buri cyo. Twebwe imiryango wacu. Tumeze nje vuga wongere tumeze babang tumeze très bien ali wako kuno mo très bien tumeze très bien abagashema yambi from north port to the south port Mauritius ni gabya checher namba jaru kuvuga igishinwa checher c'est ni igishinwa ni ne rumwe cyose kwa kuno uri muravuga ibintu binyine bimeze kuno mvaga wajyana igishinwa Matunguru Nyamilambo yambi. Mwe muntu mushashe maze gukora subscribe n'ukuri umve kutugushimiye tukuhaye. Tukuhaye bibizu, tukuhaye zahaga nyinshi. Le France. Kandi rero ngo tumaje kuba bangahera. Safari yambi. Wow, harabura abantu 90 guys mugerageze. Mugerageze. Mwese twihaye n'ubu mbere na mbere tubanza dusaba imbabazi tubiseguyeho kubw'amajwi ataragenze neza n'ukuri mubyumve ko tubasabye imbabazi ni tekinoloji itaragenzemo neza niko bavuga harya abari ku rwego rwa tekinike urumva rero amajwi yageze hajya hejuru kandi nyiri byafata ari mugufi kandi ari mugufi urumva rero arabureng rero nukuri mutubabarire nyine nibyo kandi nyine marabis turadushaka ibyiza bibagereho kindi harya niki Mvaka cha gutanga amatangazo y'umunsi. Umunsi reka nsuza abantu babiri. Bonyine. Cha bashuje bose. Babiri. Nsuza umuntu. Furaha Ivona na Gisele. Gusa. Gisele TV show. Ni TV show ya nayo jaho show. N'abandi nzabasuza undi munsi. Ubyarangiye nta wundi ndi busuhuze. Ndashuhuza cyiza wambesheye. Yakubeshye. Yarambeshye shangwe ngo naramubonye ngo yarambonye ngo twagiye mu matora ngo ndamwirengagize. Ya kissing him rero. Kissing ni kibazo. Ntabwo uri bumubite. Njye ngo kubita. Ayi. Ano yari head boy wacu. Wacyiza. Yiga. Red boy matters. Okay, ransere. Uzabyagenze bite kugira ngo twange kumushaka. Arabeshi. Nta n'ushaka gukora iryo kosa. Ntabwo ahubwo ushaka kuba yenda kirekane. Kirekane barahindutse nk'abonabonye bari bahindutse ubunsi. N'abantu bari banyemeye nanjye ngo narabyibushye ihinda tuvuge kirekane barahindutse. Shoje neyo Gisele. Waraza titi mu gashema. Ejo akabihindura titi mu kibubu. Ariko agaherekeza agatima. Ubwo rero urumva ni ndya byose. Na mpamvu yo kudutera amashyari guys ni ukuri ku Imana ni kwidutera amashyari rata ariko ratizire kwa Kibobo oya
iyo ziri wacu umuryango mugari w'ibyuki w'ibyuki shuhuje abantu mwese yambi ujyamo undi wa Oman turamushuhuje Omar ni Oman muri Oman cyangwa muri Oman Omar Oman Oman turamushuhuje Oman ni igihugu no oya no umuntu uriyo wari hehe muri Oman fisiyo icicicuro oya ndabizi fosho naribizi kandi yabyanditse ngo nago mujye musuhuza abantu bari muri Oman Oman iherereye kuwe mugabane nago nahubwo yeye nabyitiranye Oman iherereye kuwe mugabane mugabane suwabo yarabuse abarabo baba muwe mugabane cyoze nuko arimo barabo muraziye ndabikoze Akishe fati nkonje Oya na era akishira Akishe Oman iherereye ku mugabane w'Abarabu Oya Tamo bit Okay Ese amugani ibihugu by'Abarabu biri muki byose biri muri Aziya byose biri muri Aziya Oya pi Seri biri Libya na mtu ni ibihugu by'Abarabu Tunisia siri Maroc iri. Tunisia na Marabu nabo? Tunisia na Abanyarwanda. Abanyarwanda? Tunisia? Eh, Ethiopia sorry. Eh, navuga ka Ethiopia. Ethiopia na Abanyarwanda. Eh, barada Abanyarwanda. Eh, ko nabyuzi? Ndagubizi nawe. Yeka. Turashaka dufite abagore babiri. Sibyo bamye disundi nundi. Umuntu studio aho kumwisa umugore. Mwisa umugore. Umugore wanuze no wa Miss Naomi. Shana bamazamo invitation pe. Karakana naragakunda zagatangira ubu. Na muntu waburi hano abuziye na Naomi akazamuboza n'uyu. Karakana rwose. Ariko nabirenze. Ni byishimo narakishimye. Uzamwandikire kuri Instagram. Yego subiye. Eh, cyahereje. Ya kanje niyo kwihoma koko mwavuga ngo ngiye kugira ubwo andiye nka sini nagirane. Ariko waraba murebera hasi nabo murebera. Uzaje gushopinga yo imyenda. Bafite shop. Eh, bafite shop yazo. Aha tugeze rero mu bibazo. Mbwira ibihugu ngaho kandi. Mbwira ibihugu nka bitanu. Ngiye ndirimbira igihugu ndirimbira. Uretse. Aha mbwira ibihugu bitanu biba. Mbwira ibihugu 10. Shumuza ibihano dore mpimene. Ngirwo gucumi biba ku mugabane wa Afrika. Yego gitari cy'amahanga. Cyambere u Rwanda. Mhm. Kongo. Mhm. Tanzania. Mhm. Uganda. Eh Rwanda nayivuze? Nayivuze. Oya nawe navuze. Oya kamera irahari. Okay, u Rwanda, Uganda, i Burundi, Kongo, Tanzania. Reka nkwereke. Ngire ngire ibihugu 10. Mhm. Je biba muri Afrika. Udashyize ibimeri byo muri East Africa. Okay. Wo Kenya yikuremo, Sudan yepfu yikuremo, Burundi bukuremo, Kongo yikuremo. Yaha. Arimo Nigeria. Mhm. Akabamo Zambia. Mhm. Zambia haja eh nibyo. Zambia hakabamo abatogo, Togoneze. Akabamo. Bico n'byose biragera. Ethiopia. Mhm. Eh moya. No no mudere je mutima cyo arije kuvuga ko rikanye uvuga ko si cyo nangiye kuvuga maro. Ntago nagari. Naha. Zimbabwe naivuze nayo nayo navuze. 5. South Africa. Sa ko bigiye kumbana bicye kanigana n'abana ba. 6. Zanzibar, oya Zanzibar, oya buretse. Togo. Mana we. Nigeria nayivuze harya, nayivuze. Nayivuze. Nayivuze cyane. Buretse. Wa Togo. Wa Malawi. Urubyiruko rw'iki. Malawi shu. Ni bitandatu. Birindwi, umunana ahubwo. Bitandatu. Bitanatu kandi byo twaturiwe mu kanya gashize ni umunane. Ndarwese. Mhm. Komeza ari. Umunane. Ugusigaje bibiri. Sigaje bibiri. Zaba byo ndabibona. Eh. Haje navuze nigeze mvuga nuze South Africa. Nayivuze. Uba Argentina yakuyobeye. Argentina se ni nyine niyo muri Afrika? Eh, harya. Mhm.
amushenze ahubwo handi nuza wa Canada oya wa mutipe witwa nuze wo mu ukina ukina muri Argentine bamwita ndi waje Senegal nana ibagiye kuyivuga Senegal na kuri muri Afrika ko munseka komeza sana kare yikoreho ufite mu nane Senegal na kuri muri Afrika Moscow komeza okay sorry that's it Watsinz gutume birakona ni. No babira ni pe. Ah, utekere. So harimo Senegal, harimo na Maroc. Kuki tarumbeshe ngo se? Na Maroc na itekereza. Urumwana mu. Akorega nabazo. Bari bareka bavugira ikintu yangiye kuvuga ngo nangiye kuvuga ngo igihugu ngo ariko nti munseke. Ngo nangiye kuvuga Maroc. Maroc ba hehe? Gaho cyamaje bire. Uzuba kandi bute ko Maroc. Kwera kwa abazungu. Niyo mpamvu Senegal, ahawe ni Senegal si aba bawe mumba bare ndatsinzwe. Senegal ni Na gikoze rero na kimwe nakoze byose nabikoze. Mozambique Zamalek yaje ngo Zamalek. Zamalek. Ngaho nawe ririmba indirimbo yo mu Bushinwa indirimbo yaho. Indirimbo y'igihugu cy'Ubushinwa. Indirimbo y'igihugu cy'Ubushinwa. Ubuse urayize. Ririmba nyine. Ririmbe. Nayanze. Gari mbi cha Uganda suwa ba Uganda ririmbiza yuko ya Uganda aya ibyo byindirimbo ni oya ririmba none so sibye nge usibye indirimbo y'u Rwanda ndiri namenya ni nihe gari mbi ko eh oya nago biba none gari mbi y'u Rwanda yose irangiza nabo nayo ndirimbo nabo byemewe kubera ikintu bitemewe ririmba igice cyanyuma kuririmba indirimbo y'u Rwanda nabo byemewe nzi kubitemewe uhagaze gucyo fo eh wicaye nabo byemewe nina aha nanyo ngiye kintu nshaka kugira oya ntabwo ndivugire byinshi mana ibintu byari na politique nukambaze nukangure ako si bihugu bya Afrika ubu ni politique ni politique nyine mbwire n'abantu babaza abyo bintu muziko kushira byamwoga n'abahungu byo mbwire ibihugu biri muri East Africa soro abivuze se bigize East Africa cyambere Uganda yari yubwiye gutyo bitaro bagize ubwako nari bubishobora Uganda Sawa zisuda. Esonde bini bingahe? Bitanu. Twageze. Eta chumusha kumotaza imbere y'abakiriya. Imbere ya famiye yanjye koko babone ko nize kandi narize. Okay, reka mbikubwire. Nabaye muzima ni ni Tanzania, Tanzania yarabyanze. Cya yaje kubyemeranya. Yarabyanze n'ubu. Wewe komeza. Ni Rwanda, ni Uganda, ni Tanzania. Ariko nago bagendana indangamuntu ho bagendana na receipts. Ni wende shaka kumbwira ibyo muri East Africa. Yena koje ibyo muri East Africa. Eh, wavuze East Africa, pana jandi baba ni baba ari. Ubu biba muri byiri byuje nyine biba muri East Africa. Sinabivuze se ni Tanzania, Uganda, Kenya. Kongo yaranze ni Burundi baranze cyangwa bari. Ngaho. Burundi. Okay, bless. Ako Burundi nako gaba burimo. Na burimo. Burundi nako ubwo na burimo. Ntoze ko mva birangiye. Ubundi bugu dushikije. Hari kindi bavuze cyane ni. Bless. Fi, ni bihe bugu bya muri staff. Si cyangwa bavuga n'ubundi. Bihe. Ni ibyo niye mvuga. Nabikoze. Ibyo avuga. Yego. Mbeza tubigenere twebwe nabo bagenda ku mugabane umva se papa kari finda sakumbire oya ndashakumbire ibihugu biri muri East Africa nibinga oya biri mu muryango wa East Africa nibinga hesu si bitanu karabwe ni Congo ni Burundi akubwo nanirimo none dore peace we nako fisi fisi waragenera kuguvuga ngo nuko biri bigize ngo East Africa nge nakubwiye birimo biri muri uriya muryango wa East Africa Nanje bijya bicanga nziko hari uwanze kujyamo nziko hari uwanze kujyamo nagashaka kubivuga
Bagat kumbe wowe shu. Ako baraje gasara. Erege ibintu nibyanyu n'ukuri kw'Imana. Twebwe tuba twibere mu mugabane w'isi. Nibyo bihugu byose uko wabivuze. Nese gukina bikoze ko. Ahubwo nyine urakura mu buterekoze. Urongera wiriya Sudani yepfo nayo. Eh Sudani yepfo nigeze kuyivuga. Navuze ngo Sudani ariko nayoberwaga uriya. Ego. Chanje yewe kapa kuskuri mbiruka kera bavuga ngo aha ngugendana ngo ngindanga muntu ngo ahuha cango banze ngo ibiki ngo none utaje ibindi numva batanze neva bavuze ngo nakugerana na leta bivuye murago tuza murago ako nandi mbafite abantu benshi basetse muri comment mbabwira ati gwino hano bivuge twa ndabye babanze ngo wabaza ka bebe wanje Shabuye ndayanabi. Umuntu atagumva makuru cyangwa ibintu nk'ibyo ngibyo. Abyamenye. Ya makuru yacu twumva ni kwa Descartes. Ntabwo yamenya ngo ni ibiki bijya mbere. Cyamana urangushone, urangushone kabisa. Hanya kanumva ikibazo gihe. So gashema, abagashema yambi. Abagashema yambi. Turabasuhuje cyane. Eh abagande, abarundi, abashinga nawe ni turabasuhuje cyane. Oso cyane tujye kwibira abanyarwanda se. Ibanze tujye kwibira abakunze ba Chebobo. Kwibira. Tujye kwibira ibanga. Tujye kwikora amwekeze y'abana hirya. Abana bagiye ku ruhande giye kuvugana na couple. Giye kuvugana na couple. Ni ibanga giye kubibira. Tujye kubibira. Umugabo we wanjye n'abya se ariko giye kubimubaza. Agiye kutubwira. Namwe muri maho. Yavuga ku myororoke. Ariko tujye kuganira ariko no tujye kuganira mu buryo bwiza bwa gisirimu bwa Kinyarwanda buzimije n'ashaka kucyumwera ndumva mbafitiye amashengesho meza muzakurikira amashengesho yo kucyumwera bye n'umuntu afite amafoto turabarariki kuzayakurikira guys so tuze ako mbere yo kumbaza nabi bazo bindi ufitiye kumbaza Nanzu mbaze. Mwanyira ngiye kukubaza tujye kuganira. Tujugana na couple gusa nabandi bifuza kurushinga bari mu nzira. Muri babandi bafite imyaka 20 ariko wi hari abantu bishize mu ngo bashaka bafite imyaka 21. Hari n'ushaka afite 21. Nawe ni mufite 21 tera gatego. Tujye kumva. 21 rwose ni barabashyingira cyane. Nshaka kukubaza urukundo ni rwo rwubaka urugoro gakomera. Cyane. Ni narwo rwonye nahubwo utari urukundo nta n'ikindi cyane akora. Nase reka mwase. Naje ugufite urukundo ariko ibindi byose uri bure. Ni nk'urugero. Kaba ufite urukundo. Niyo mpamvu wigije y'abana. Imashini idakora. Exactly. Sinshaka ko. Uvuga amazina. Uyu munsi Ugasanga urukundo ni rwinshi ariko imashini ntikora. Rodno. Sorry. Emaresha. Kirakabi. Okay. Twinjiremo neza. Tangira ikibazo cyawe. Kiragira kiti. Ese mwari mubizi ngo urukundo ni rwo rwonyine rwo bakora uko? Njewe PC nanje nawe turahuye gusa ngo nuko dukundanye ngo ndagukunda nawe urankunda tugiye kuba ku rugo kandi unkunda byimaze nanjye njanya abya n'umutima wanjye wose nawe unkunda n'umutima wawe wose nibyo kibashije urukundo ni rwo rwa kuri ariko namwe ndababashije urukundo rero niyo foundation y'inuzi y'umuryango numva ibyo tujye kuba ku rugo n'umuryango. Okay, niyo foundation y'urugo. Sibyo. Aho ko ufite foundation ntibivuze ngo ufite inzu. Sibyo. Ufite foundation ntibivuze ngo ufite inzu. Foundation ubundi hari ubundi, okay. Iyi nzu. Foundation n'urukundo. N'urukundo. Okay. Sibyo. Noneho hari ibindi rero bigize yanzu. Ako ya fondasiyo yabonetse ni urukundo nanone rero urukundo rudahari ntabwo na yanzu ntibihari ku
kuko nyanzu niko kwa nkuru nshobora kuvuga kuti nge ntangiye ntumbita amatafari ahanga nkundagera kwa binuza haza umuyaga gutyo kabihirika kubera ko yanzu ntabwo ndasifite sibyo biri cyambere n'urukundo foundation kabaye ubonye noneho rero hakazi bishamikiye ubwo urumva rero ko urukundo gusa atabigukubaka urugo urukundo gusa ariko rwubaka urukundo ntabwo ariko rwubaka ugomba kuba ufite ibindi bishamikiye ufite igisenge ufite amabati ufite fisage ufite amakaro yose nyine inzu birangiye uvuga uti mfite inzu none inzu yangira arangiye okay cyo nje nashaka kumenya kuko abantu bazi ngo kuba gukunda nyine ubwo agendera kuba umuntu ankunda utabanje kureba se uyu muntu inyingi arayujuje afite ingune aho byo biramibira ni biki biba biri hariya birabyita gute niyo nyingi kiriye okay kiriya nyine kiriri kureba ndareba kamera oya hejuru ya kamera prof okay ni nyingi yes yes shaman shubari nzura na burukonje cyakora nyine tugendeye ku ntuza urukundo urukundo ni foundation y'intuza y'urugo hanyuma se icyo gisenge ari iki none rero kuva wishije y'abana reka tuganire neza kuko abana wagize utya ubigizayo nabejeje nababwiye babegeze ariko tumenye ubwenge kuko twafashaga ikinyarwanda cya kera kirimo ubwenge kuko uyu munsi tugiye kuganira na couple dushobora no kugenda tukinjirana ha handi ufite umugore mu rugo none nawe yijyanye mu bantu ariko tubararikiye couple tubararikiye couple akataraboneka guys twenda kubazanira muzabe muri tayari ariko man ufite amatsiko nawe muzumirwa tubararikiye couple guys I can't wait. So, rero tujye kugana kuri couple. Wowe isanzwe noneho nta kibazo. Abana twabirukanye. Nge mfite ibindi bukubaze bijyanye no kuri urugo rugo. Ndashaka ko tunagerana hahandi, noneho hahandi nawo nkakubaze. Ese ni iki? Yako nje nawe gusubije. Wari ugiye kumbwira ngo nimba bageje abana ngo reka nkubwire. Wagiye kumbwira. Yego, nyine ubwo ndaza kuri bijyanye n'icyumba cyose. Yes. Ah, shit, ndapfuye nana. Dabe gushubije fondasiyo ni urukundo. Ariko ubwo noneho niko kuba ufite fondasiyo ntibivuze ngo inzira iruzuye. Hanyuma ikurikira fondasiyo. Ni iki? Fondasiyo ubwo bagiye kugira ushobora gukunda umuntu. Ushobora gukunda umuntu. Ariko ntumwubahe. Icyo uracyemera? Ukunda ushobora kuba ukunda umuntu ariko ntumwubahe. Ntunamwubahishe. Okay. Sibyo. Ukamukunda kandi utamwubahe utamwubahisha. Ushobora kuba nawe ubwawe ushobora no kugikora iryo kosa utabizi. Ah, kuko ariko wetere. Bavuga okay nge gashima ndamukunda ariko iki niki ntagikunda ubwo ndi mu maso ye sindi bugikore. Ako nimba ndi nge nyine ndagikora. Sibyo. Bigashema yenda ntakunda ko nakora iki ngiki mu maso ye nzajya mbyirinda ariko nimba ndi hiryo nzajya nisanzu kandi aho hiryo uri hari abanzi hari abagize gute bashobora kuvuga batireba wa muntu ugashema igiye gushaka ubu rero mba ntubunyubahishije ntabwo umwe aba akubahishije mu bantu ubwo muri make cyo nshaka kumva iyo uvuye kuri fondasiyo nashatse kumenya ikintu cyo ari cyo gikurikira nyine abantu bubaka batubwire iyo uvuye kuri fondasiyo wubaka iki nk'iyi nzu nyine wubaka iki ukurikizaho iki none utangira gushyiraho itafari okay itafari niryo nibyo biki mu iki ubuzima mu rukundo rero ubundi bw'itafari ikintu cya bitafari ni ikintu gishobora gutunga kwa muryango mu mushaka gushaka babyo mu mushaka gushaka nawe buriya urukundo rwa fondasiyo ariko rwa rukundo rugira ikintu kire kirwuhirira nyine ikintu cyo kirwuhirira kugira ngo none na yantuze zabeho
ese nubwo bushobozi nyine kugira ngo uwo muryango muzawutunga mute ese ko mwihuje muzatunga uwo muryango mute mushaka kubaka uwo muryango rero mama mushaka kubaka nawo ugomba kugirwa n'ubushobozi ebwo ushobozi ku isi burya ntibungana ntabwo bungana ariko nyine wavuga uti niba ngenje nkakwereka ubushobozi bwanjye nawe ukanyereka ubwawe tukavuga okay twaguheraho tukazamuka tukabana n'abana mukazamenya uburyo mubarera n'ibiki abana burya rero ngiye abana hadi ubwo abana bo bakurikira iki bakurikira ni hagati abana yaga nyine ni amashami y'abana bo baza gusarura no kuvuga ngo ni ryari mbese bo bameze nk'imitako yanzu yanyu yabozuye abana bo baza mu kimu mpuza yuzuye nyine bo ni nk'imitako okay ubwo umutako ni urebe ukumva urishimye rero abana ugomba kubareba ubwo ni muri finisaje abana dikereke inzu yaruzuye Inzu yaruzuye. Yaruzuye nyine. Eh, na finisaje already yararangiye. Abana bo nyine ngo baza kugira. Nugusa ni imbuto. Ariko uzi ko ari byo. Okay. Umva turi kubikurura neza. Urukundo se. Oya. Umuryango, kuba ku muryango. Urumva? Ni igiki? Gishobora gutuma umugore n'umugabo guys ibaza giye kubaza nako navuze ko nirukanye abana ni iki gishobora gutuma umugore n'umugabo ibintu babivuga muri discipline umwana nawe wajya urumva rata ushatse kuvuga nawe abato ni iki gishobora gutuma umugore n'umugabo umwe areba harahirye undi areba harahirye mbese bagaterana imigongo icyumweru kigashira ni nk'igiki kuri side y'umugabo nawe ndaza kuvuga kuri side y'umugore ibyo ngibyo byo ntabwo wabivuga ngo ubimareyo nyine igihe cyose mudafite icyo mwumvikanyeho kandi mukaba mutakiganiriyeho of course mugomba guterana iyo migongo uyu mugore afite ibyo ashaka kuvuga ariko uburyo ari bubivuge mu byamucanze ndagusubiza ko agiye kumashangazi karabaye uyu yavuga kuko ashaka kubaka umuryango wari gusubiza sava ariko agiye ibiri kumi ndi umukuntu ushaka kubivuga ntabuzi ko mbivugamo rero saba imana ubwenge ushobora kubabona bwenge ngira urumva urajya kubivuga ukavuga tere ko se umuntu yakora ikosa nanjye ndimo nafite ko nshaka kubibaza nawe njyewe kibubu ngiye kumusabira imbabazi yananiwe kubaza ariko nyine aho ari kuri ikosa ryo kubaza urumva yagize aho nakoze ikosa bwa mbere mbabarije noneho ibindi byo urabiretse ndabiretse reka twiganire reka bibarize ibindi ibyo tuzazana umuntu mukuru ujijukiwe gusa nyine ni igitekerezo nagize cyo kuganiriza hari abagore cyangwa abagabo abagore cyangwa abagabo badaha agaciro wa mwanya wabo w'urukundo uzi ubwenge ubundi se kuki icyo kiganiro nagikubwiye karesha nibyo ubivuze neza uko nashaka kubivugana nibivuge nawe sasa ngira naje kuvuga ngo tubibire akabanga tekinike ok njye mbere rero ko mbyusubiza njye ndabyujuje ntabwo navuga ngo tujye kubivuga ntabwo navuga ngo ugomba kumviraho ntabwo navuze ok wowe iki kiganiro kiraza kuyoborwa gito njyewe ndabyujuje rero nanjye mbona ukuntu naza guhereza abandi ingero nihereyeho ukareka njye mvuga tukabitaho muri mu mutwe w'umuntu
nga seka umbesuro twoherezemo fiye shuha tujira kandi yaba drone nziza shuha tujira muka tuzanira amafoto ari muka ezo bishikano kirtsibaye mayobera chikano kirayobera yero no biragenda bite reka tubyihorere buta kandi urebe harusanga hari umuntu wakigutumye none wanze kumuhagararira cyana niye yihagarara nawe ari bubibone okay okay tuje kuvuga rero ngubu twageze mu gihe cy'urukundo rw'umuryango ndimo ningiye kubwira kare secret place Mm. Ni secret place. Cyakoze ndasetse. Ndakereka ari cyo cyamucanze kiriya kintu rero nicyo kibanze. Nicyo cyubakurugwa. Eh, kiriya kizana umunezero mu muryango. Kizana umunezero mu muryango. Kuza wasinze ugasanga imashini ntikora neza cyangwa uraje wihirika. Waje wihirika mudamu ya gukoraho reka reka ugasanga urarushye urarushye byitaye ko ntugize ute wabakisha wabakisha kuko akenshi babakunda kuvuga ngo ngo niba ari kurya nararyaga no mu rugo nara no kuryama no mu rugo nararyamaga no mu rugo nari kubyarirayo sibyo ariko naje kwifimesera kamwe ariko biragera igihe cyo kukambara sinkabone akambaro kawe wimeseye urajya kukambara nkukabone so guys nambika bapata nababo akambaro kabo bimeseye era akambaro kazamura umunezero niba mwari mwana apfubiranye muganire nimumara kuganira kigaragaza ko wa muntu yakwishimiye nuko ari bukakwandike ukababarirana vizuri thank you uko nabishakaga no sibyo apana kuza uvuga ngo urarushye niba urushye nyine ukuzirikana yuko niba wanyweye ariko wanyweye atari weekend ejo ufite kujya mu kazi njye ukamenya kuri mitazanzo guri bumwe kubera yuko uzi kwejo uzajya mu kazi sibyo cyangwa nagashe mutazimwa okay ndagenda nkaryoshya out ariko nkabazi ngo ndataha kare nduhuke kuko ejo nakazi sibyo nibindi rero wenjoyingamo zirikana yuko ugomba no kubaka urugo rwawe ugomba kubaka urugo rwawe ugomba kureba wa mudamu wawe ukamwitaho ntabwo yavuye iwabo aje kurya iwawe ntabwo yavuye iwabo aje kuba mu nzu yawe nakubone umubone sibyo even no ku badamu nabo hari abakuntu basigaye nyine bari ukuntu nabo bagenda bakaryoshye nyine ugasanga ngo umuntu ararushye ararushye ndarekana ryamye mbese wumva atari wowe uri bugere mu rugo ngo ukarabe gusuryame ufasha umwanya wo kuza kuganiraho na wa mufasha wawe kugira ngo mese umenye ngo uryamye mwese muri safe umenye ngo mwese muryamye muri safe nukomeza rero gukangisha ngo munaniro nushaka kumenya ese what's going on mu muryango wawe ejo nuzaterewa urukoso ngo yagiye ngo cyangwa ngo yagize ati
Thank you. Welcome. Turize. Nibyo nashakaga. Nagira ngo nongere mbibutse. Couple nongere nzibutse ko hari ahantu ebana. Hakomeza urukundo ni imfatiro rya indi ya nyanya. Namwe murabona ko rwacu rukomeje. Gata. Ne. Guys, tohere yuseka, yohere yugirute. Nibyo ngibyo rwa. Nibyo naranewe kuvuga. Ariko ndumvaga nari ubone inzira nyine. Nashaka kugira mbumvishe ko niyo wa muntu yaba yakurakare byene, ariko bigeze ko hari umuntu ugeze kwibwira ejo mundi hari ejo mundi kwa kabiri. Wa undi nagiye. Kandi ndaramukoreye. Oya. Eh, ndabeshya. Ndabeshya rada. Guys, ngabagabo mwe. Ngabagore. Gahota. Ngabagore mwe tabizi. Utakwaga. Sana uri mukatse. Samwe. Muri were were. Kobana yaje we. Chaichonzi cyo. Yes. Nuko nzi ko byari bikeneye. Yes. Byari ngombwa. Ebana mujye muhatinda aho hano. Couple. Mujye utenye imana barakoze biriya bintu. Ibara kugira gusinzi kuvane mu rugo rubaho. Aho kwa mugani mugire ubukene bw'umuryango, munanirwe no gucapana. No. Mu bure byose. Aba isiringi hano hanze ribure ibure n'umunezero nawo ubure oya chapa mugu cyakoze mana ha icyo nashaka kwiga nize nakinyumva cyo shakumbaza nize eto jago baza dusoze akoze ibaza ariko rayo kugeranya ko Eso te llena pura vida, trata fin. Chame capuz antes de vivir. Cuve de bitco en llevos. Abagashema. Ya. Bi. Si chigane, no yo chare chigane, no mac. Chigane, no chá agora, ¿no? Turabakunda cyane guys ariko mbararikiye couple so guys reka tongere tubasabe iyo bigeze kuri ibi biganiro hari ugusanga rubwo umuntu yakotora yagira ate aho twakotora mutobare natwe turabaye nako ntabwo twavuze ibintu ngiye wabaye n'ibibazo umuntu ugenda akaromboramo nako ashaka so guys kandi namwe bakuru namwe murabyumva Murakubwi namwe mujema mutugira ina comment mutubwire baba papa ba abantu tureke ibyo kuvuga ngo umuntu yahashye tureke ibyo kuvuga ngo umuntu yagize icyo butunzi mbese usanga ibyo twirukanka bo tubare ngo abana biga ahantu heza ukumva ko wakoze ikintu kingenzi umugore n'umugabo ikibahuza iyo utacyubahirije bigenda biti bigenda biti bomo so nicyo ngicyo yenda hari byo tutavuze nyabyo hari aho tugenda inama tutabagiriye yazanyazo ariko muri comment burya biragira nabyo birafasha iki kiganiro ni part 1 tuzategura part 2 tugende kuri comment zawe no muri comment zanyu muri buduhi nizo tuzashingiraho noneho kuri part 2
bakuru bajye mu batugire n'inama n'abandi bafite amatsiko n'ibibazo babitubaze natwe tuzaza twabyizeho neza cyane ibyo bazatubaza muri kandi we namutunguye noneho nza tuzabiganiraho tuze tubibasobanurira okay tuzakora party tu abashema yeah so ciao ciao guys you can put a like share comment subscribe mwa we love you ako sena n'ikintu mbaza kwaje kuvuza ikintu nange mwumva ndikanze iki kintu ngenda cyubahereza ga igikize igishinjishinyine cyakubanye okay mani barinde basanga yenda muntu yacaga imigani kugira ngo nange numvireho imani barinde